Bibaho ku buryo kurongora nta kibazo. Urumva ni ubukene nyine, ni ubukene burimo bidutera. Urabikora kubera ubukene. Ubukene, ariko ubukene bunyagira umuntu. Njye maze kurongora batatu. Bapfase abandi barasaze batatu. Ubundi njyewe ni ubukene nanjye nahita njya iwanjye nkashaka umugore. Mbese hari n'uwo wabyaye akana nakabaye ubuze ngo tubimenye. Bari hehe? Niko musirika. Umaze kurongora batatu, umwe yarasaze undi yarapfuye. Bazima, nta n'uwapfuye nta n'uwasaze. Ntabwo gutekereza yapfa kubitekereza yirirwa bimenye, niyo mpamvu bitangiye kumucanga. Ariko noneho tugiye kwigendera twiganirire, sibyo? Tubwire minisiteri waba uzi mu Rwanda. Ntayo. Amba ntayo kugashi. Minisiteri se ko numva yuko iri Kigali sindanahagera. Minisiteri iri Kigali. Wumva se hariyo nk'iyitwa nk'iki? Iyo wigeze kumva iri Kigali bahariya igira ikintu babwira. Inkunga abo bayitera ni kwishaba, nanjye bayinteye nabaho neza. Kugira ngo bagutere iyo nkunga, sibyo? Hari akantu kitwa subscribe. Bwira abantu ngo nimukande subscribe. Ni nk'iyo nkunga izanyura. Izanyura. Mukande vuga ngo kanda subscribe. Subscribe. Kanda subscribe. Subscribe. Babwiye ngo mukande subscribe. Vuga ngo kanda subscribe. Kanda subscribe. Kanda subscribe ku Cyerekezo TV. Kanda subscribe ku Cyerekezo TV. Gasubire muri rimwe. Cyangwa iseka mwana bivuge neza. Mate, akantu kakugira akamaro kandi rega ako niyo inkunga yawe izanye. Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Umunsi niho twasuye rero turi kugenda duhura n'abantu, tugeze ku mugabo rero tubona aha ngaha. Bite wa mugabo? Sawa. Umeze neza se? Ntabwo umeze neza kubera ubukene. Kubera ubukene? Ubukene gute? Ubukene byabiteye nabyukiye mu rugo rukennye. Wabyukiye cyangwa wavukiye? Navukiye mu rugo rukennye. Noneho ubukene buranyokama. Buranyokama, buranyagira. Ku buryo nta rugo mfite, yewe imba kwa mukecuru kubera ubukene. Ntabyo watubwiye ngo witwa nde? Ndayisaba na Sitari. Hari akandi kazina bavuze. Irindi nyine bampamagara ni Madirede. Nta madirede ngira. Wayashyize hehe? Reka ntayo. Ubukene bwaraje urayagurisha. Oya. None se ubwo kakomotse ku ki? Dore numvaga bakwita amadirede nkagira ngo ni umugabo watunguwe. Bagenda bitana amazina kandi bakwise nk'izina bakanariguhamagara, ntabwo uryanga uraryemera. Nararyemeye kabisa. Ubusa ayo madirede ntuzayagiraho? Oya. Igihe cyose ndiyogoshesha rwose ugasanga nta musatsi mwinshi mfite. Igihe ya Yesu n'amafaranga. Ikibazo kijyanye n'amafaranga. Ya give direct. Ya give direct. Amafaranga. Bayita give direct. Give direct. Give direct. Bisatse kuvuga iki bwo? Niko nyine niko bayivuga. Uko umushinga bawita. Havemo se hari ayikwitara. Buriya bishatse kuvuga mu Kinyarwanda. Give direct. Ni vuba vuba cyangwa n'umushinga ufasha abantu kugira ngo biteze imbere. Dusobanure musirika. Njye ni ubukene ahubwo mwafasha. Vuba wiruka. Wafasha nanjye byihora naba najye nk'umubu. Rwanjye. Kuki we batayaga? Yewe cyari nta rugo afite. Ukajya mu rwaba yaba afite. Uko bagagatura. Nyine ubukene bwanyagiye ubukene bwanyagiye bwaranyagiye. Kubera ko iyo butanyagira nanjye ubu ngubu nubatse urugo. Mba nubatse urugo ntaha iwanyu, ariko ntaha kwa mukecuru kubera ubukene. Nta mugore, nta mukobwa. Ushaje uri umusaza. Ndi umusaza. Wese ubundi urashyukwa Byagiye kugira bituruka ku bukene. Gucyuka ndacyuka. Oya kimasa. Kimasa Jya wikora mu mitsi. Abonye Givet Negiti kimasa. Mwerebye ukuntu ahita ashaka inkuru. Kandi ari nawe Nanjye byashobotse. Ari nawe Nanjye nahita ashaka umugore. Byibura nyemera agakodesha. Gute byashobotse gute? Nabonye agafaranga. Urumva ni ubukene. Wagwa kano kana kwanga. Ni ubukene. Hari abantu bari kugenda bakubaza bakanatubwira nyine ngo ugira gutya ubushake bukaza ukaba warongora. Warongora. None mfite ubushake narongora, kubera yuko kubaka inzu sinayigora, ariko byibura nanakodesha nkaba nashaka kurongora. Mbese kuva waho nturagira gutya ngo ubone nk'inkuru imvura yibengutswe uvuga uti reka bijaga. Reka bibaho ku buryo kurongora nta kibazo. Urumva ni ubukene nyine, ni ubukene burimo bigutera. Ubu kuva waho nturabikora kubera ubukene. Ubukene ariko ubukene bunyagira umuntu. Njye maze kurongora batatu. Bapfa se abandi barasaze. Batatu. Ni ubukene nanjye nahita njya iwanjye nkashaka umugore. Mbese hari n'uwo wabyaye akana nakabanje ubuze ngo tubimenye. Bari hehe? Niko musirika. Amaze kurongora batatu, umwe yarasaze undi yarapfuye. Bose bazima, nta n'uwapfuye nta n'uwasaze. Ni bazima barahari. Ahubwo ikibazo dufite ni kimwe. Hari igihe mugomba guhura kubera ubukene amazi udafite icyo umuhonga. Ntabwo byoroshye kabisa. None se ubu ngubu tuvuge ubu ngubu mu buzima bubayeho gute? Muri ubu buzima urumva nyine mbayeho nabi. Kubera uko mbayeho neza. Madrid yayango n'u Rwanda. None se ubu mu buzima busanzwe ibiki ushoboye? Ariko ubu hano nko gushumira nta kazi mba mpafite. Nkaba ndi hano hagira nk'umucuruzi uzana ibintu kama akazi nkamusunikira. Ese akazi ko gusunikira urumva watera imbere. Nta mafaranga tubona. Nta mafaranga mubona. Niba guhera mu gitondo nta n'umuntu urakorera na 200. Ubwo byagenze bite? Sinzi. None se mu buzima busanzwe nta yindi mpano ufite? Impano? Ahubwo bura nk'Imana ibikoze ikafasha hari igihe nanjye byashoboka. Byose ni Imana ibikora. Byose ni Imana ibikora. Hari ukuntu nk'abasore abantu bakira ati nyira afite impano yo gusetsa, afite impano yo kuririmba, dore ugeze no mu zabukuru ushobora kuba uzi no kwivuga. Madrid igira imbere gato. Oya hari. Hari. Garagare neza. Tukubona neza no kuri WhatsApp, Facebook, neto ya. Uramamaye izina ry'Imana muri rasi n'abari muri Amerika baraza kukubona. Bahita bakugorora urwagwa. Wowe rero Madrid ukuntu wavuga, urumva wavuga ati jewe nkamwe Madrid neza amatwi we Madrid ugomba kubabwira ati mwebwe mugomba kumvuganira n'abantu batuye mu mahanga bakora ko ndi ingorwa, noneho bakabana n'inkunga, nanjye nkibakira akazu mwishakira uwo mugore muri abo batatu bose narongoye, ngire mu mwe nanjye muzaza ndara. Sibyo mbabura murasi. Tubwire icyifuzo cyawe. Icyifuzo nicyo icyifuzo ushaka ni uko ubushobozi byibura bwashoboka nanjye nkajya mu rugo rwanjye, nkakodesha. Ni ubukene utari warongora ushoboye. Burya kurongora bisobanuka kugira ngo urongore waba uraye ukarongora. Ntabwo wahamagaye mu karara kubera iki? Kubera inzara. Ni wewe nyine ahamagaye ntabwo ari mu kubera inzara. None se tubwire mu buzima busanzwe hakorwa iki? None hari igihe mwafasha noneho nk'abantu. Ni wewe wenyine se ko ari twese? Kandi n'aba bose niko bimeze, abo bose dukorana nabo ni abakene. Ukaba wabona inzu ugaturamo. Miliyoni uzayimaze iki? Miliyoni wayimaze iki? Uko njye nabikora nabanza nkubakamo inzu, nkahita ashaka umugore, noneho haba hasigayemo udufaranga dukeya nkahahamo ibiryo, nkaba naguramo n'ibyo ikazandengera n'ikindi gihe. Kandi bakomeje no ku kintu cy'umugore se. Ariko Madire Madire hari n'umuntu wabyutse amubwira ngo warose ngo arimo acuruza amajage n'amasafuriya mu irango, ngo n'amajage n'ibiyiko n'amafurusheti n'amaparato byose n'amasahani n'ibikombe ni zino kamera dore ko ubusanzwe mu Rwanda kwinywera n'agacupa karanywera. Iyo nkurenga nk'icyo gihumbi sinaburamo n'amacupa abiri nanywa. Ubundi urashaka ikisha ni kubera yuko nk'igihumbi babwira izina ry'iyo nzoga, kubera yuko mitsingi sinayigora. Icyo gihe ni ubuhinzi. Ubwo uraje uvuga ngo nkwagira uvuge ko ari urugwiza rugwira. Hari urugwiza rugwira. Hari na Nyagasozi. Ni Nyagasozi ni Gisagara. Gisagara. Ariko ngo harakari ka yakitwa ni Gisagara. Umutera inkoko kamubanya amabumbi. Gisagara ni nayika. Igira imbaraga kurenza no. Akari bagarutse ko muri radio mu cyangwa inkoko akavuga kabagifite n'imbaraga Kinyarwanda. Oya ntabwo nivuga nyine. Tugeze mu bintu harya wakufite. Wabwire bakurangire ituze kuramo inka. Bigaragara ko nyina rutuntu twicana wagiye ubonaho n'ibintu wagiye wumva kera byavugwaga. Bavugaga utuntu dutandukanye mu muco w'Abanyarwanda, nk'utuntu bita nko gukazana. Wigeze kumva? Ubwo no kuvuga ngo washaka umugore se bakaniha itu. Bishatse kuvuga iki? Ugenekereje uko ubyumva. Yewe ni ubukene ubu ngubu jewe. Na pejiwe ni umunyarwenya. Ntabwo gutekereza yapfa kubitekereza yirirwa bimenye, niyo mpamvu bitangiye kumucanga. Ariko noneho tugiye kwigendera twiganirire, sibyo? Tubwire minisiteri waba uzi mu Rwanda. Amba ntayo kugashira. Minisiteri se ko numva yuko iri Kigali sindanahari. Minisiteri wumva se hariyo nk'iyitwa nk'iki? Iyo wigeze kumva iri Kigali. None reka twiganirire kuri iyi ngiyi imwe yonyine noneho twigendere, sibyo? Sibyo Madrid? Hari abazagufasha, hari abakeneye ko nyine bazagutera inkunga. Reba hariya ugira ikintu babwira. Inkunga abo bayitera ni kwishaba, nanjye bayinteye nabaho neza. Kugira ngo bagutere iyo nkunga, sibyo? Hari akantu kitwa subscribe. Bwira abantu ngo nimukande subscribe. Niyo nkunga izanyura. Izanyura. Mukande subscribe. Vuga ngo kanda subscribe. Sabasibari. Kanda subscribe. Sabasibari. Babwiye ngo mukande subscribe. Vuga ngo kanda subscribe. Kanda sabasibari. Kanda subscribe ku Cyerekezo TV. Kanda sabasibari ku Cyerekezo TV. Gasubire muri cyangwa iseka mwana bivuge neza. Mate akantu ko kugira akamaro kandi rega ako niho inkunga yawe izanyura. Ako